kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Mutoni Sara umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. I, Mutoni Sara, having heard what the Lord requires as spouses, agree without any correction that you, Treasurer from the enemy, be my husband, and we live together as per our agreement and in accordance with the law of the Republic of Rwanda. Ishingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko ubu mushyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Soje kuba ko mushyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Bisoze yandahiro, fata telefone yawe ujya kuvuga rw'irembo, ukakijya kuba tukurira ntabwo wakibona. Ntabwo ntabwo bakora mwasizeho ikoranabuhanga, bivuga ko muvuye mu cyiciro cy'inama mwageze mu cyiciro cy'abagabo n'abagore. Tubashimire rero ko bateye intambwe ikomeye. Namwe mwese mwabagejeje, tubashimire ko mwaje kubashyigikira. Mwongere mukajya kwiyongeza abageni, muzagira urugo rwiza, kandi Imana izabibafashe ku munsi mwiza. Mushimire abantu bari mu cyiciro cy'ingabo. nta kindi twiyumva muri umunezero.